Nduwo ndiwe waba wowe. Nduwo ndiwe umunenga gukora ibidakwiye, ugutangaza avuze ibidahwitse no kumana sa n'uwadohotse. Nduwo ndiwe ndi njyenyine, ndudaseka, ndubegera mukabona ari ibishya, ibikorwa byanjye byitwa ibisa. Nduwo ndiwe, nduwo ntari kuzaba we, ndutakwifuza kuba we, ariko nanjye sije. Ndunenga nyamaruhunga, nduwo mutareshya urya mutaramukanya, nduwambara injamba utagira ijambo muri rubanda, umwuhora mu mazi abira uryohera amenyo y'abaseka. Nduwo ndiwe, si nduwo nariwe, erega ndi nkawe kera tukiri bamwe, aho twakuriye amahirwe atarasekera bamwe ngo abahirwe bahirwe, abaruha baruhe. Nduwo ndiwe, ndi umuntu nkawe, ubumba nsa nawe, nawe usa nanjye, iyo mvuka nkawe, uwo uri nkanjye, uganya ibi byanjye, nguhunga nanjye. Have sigaho, byose si amahitamo, ni umuntu nkawe mwiteho. Have wishukwa n'ibya none ngo wizere umutungo, wibagize kutaze ejo, ngo wirege, wime ijambo urusha ihawe. Nduwo ndiwe, waba wowe.